inzirigi bihe buri munsi nipaje nshya amateka andikwa mwisi naye akaburuhererekana rw'ibihe byahise ubunda kadisubiramo inzirigi bihe ikiganiro cy'amateka kuri Radio Rwanda mu gitabo The Gutenberg Galaxy cyanditswe mu myaka 61 n'umweshize umunyakanada Marshall McLuhan wari inzobere mu itangazamakuru n'itumanaho niwe wavuze bwa mbere ku isi hindutse umudugudu ntacyongereza kigeze kibaho CTC Global Village mbere y'uko abyandika yabishingiye ahanini ku kuba hari hamaze guhimbwa televiziyo ikwirakwiza amashusho n'amajwi ndetse kanandikwaho byose umuntu akabirebera mu karahure gateretse imbere ye mu ruganiriro ibibera ku isi yose akabasha kubibona nk'aho bwe na wahibereye ako kanya Internet ntabwo yabagaho nk'igikoresho mu buzima bwa buri munsi bw'abatuye isi muri ibyo bihe nta n'imbuga nkoranyambaga yewe zariho nyakubaho amasho makro hanazutse akabona none huko intera n'igihe byose byahindutse zero mu buryo bw'ihererekanya makuru mu isi yo mu 2023 ntabwo yatenyuka kongera kuvuga ku isi yahindutse umudugudu ahubwo yaba ari nk'icyumba kimwe kirangaye hose abayituye bose ari cyo babarizwa n'icyarimwe ntabwo byaba bikiri umudugudu nawo waba ari munini aho ni ku ruhande rw'ihererekanya makuru n'itangaza makuru ariko ntabwo ari cyo gice cyonyine mu buzima bw'abantu isi yahindutse mu mudugudu ni mu buryo hafi bwose turagaruka noneho kugukwirakwira kw'ibiribwa mwese biva mu bice bimwe bigera mu bindi kuba uyu munsi ku migabane yose barya ibirayi ibishyimbo umuceri cyangwa avoka n'ibindi byinshi bahuriraho ntabwo ari uko hose byahabarizwaga mu buryo gutyo bwa kimeza byavanywe hamwe byerekezwa handi Munsi ya buri kirere no mu ndiba ya buri butaka bwese habarizwa ibimera byaho byihariye ahandi naho hakabarizwa ibyaho byinshi muri ibyo ngibyo byihariye nk'ibiribwa bifite amateka yihariye y'uburyo byakwirakwijwe mwese imbuto zabyo birangira zigejejwe hose bivandwa aho byabanje kubarizwa mbere y'ahandi ibirayi ingano amasaka imyombati ibijumba kimwe n'imboga z'amoko yose n'ibindi bigenda bivandwa hamwe bikwirakwizwa ahandi maze kwijanisha rinini abatuye isi bahuze n'iryo Isi nabwihinduka ku mudugudu nanone kubijyanye n'imirire muri rusange nta nubwo ari kubirebwa gusa cyangwa se ibimera nuko byagenze no kugira ngo amatungo nayo ahererekanwe usange n'abantu mu bice byose by'isi borora amatungo amwe kwijanisha rifatika ibyo byose ni ibyaciye mu mateka y'ingendo ndende bamwe bagiye bakora bava ku migabane imwe berekeza ku yindi bikanajyana n'ubukoloni Harabata siba no kuvuga ko gukwirakwira kw'abanyaburayi mu bice byose byese bahiga ubutunzi n'abacakara ku rundi ruhande nabyo hari inyungu runaka zabibarijwemo nko guhoza imyemerere ku batuye isi kuko n'amadini bakwirakwije uyu munsi abo bayagejejeho nta gitugu na kimwe kibariho cyangwa amategeko ayariyo yose bakomeje kuyayoboka barayagumana imici imwe n'imigenzo ubumenyi na siyansi n'ibindi byinshi byafatwa nk'aho ari byiza ingingo yihariye tugarukaho muri ayo mateka yose n'uburyo ingendo zihariye byiswe ko byabaye kuvumbura ibindi bice byese cyangwa no kumenya ibihabarizwa izo ngizo zavuye mihererekanwa ry'ibiribwa amatungo ndetse n'ibindi maze kuri iyo ngingo nabwo abatuye isi bakabikora kimwe igahindu ku mudugudu nanone Iki kiganiro n'inzira y'ibihe kuri Radio Rwanda ucyombe saa 7 ku manywa buri ku isabato no kuwa kabiri saa 2 z'ijoro ndi Alphonse Muhire Munana Igice kinini cy'uruhererekane rw'ibinyabuzima mwese rwagezwe mu ruhare n'abantu ibimera birimo n'ibiribwa kimwe n'inyamaswa bivundi byose byari bijyanye n'iterambere mu bwikorezi ritari ryagezweho ngo habe hamato yabasha kwambuka inyanja cyangwa se indege ziguruke kirere ngo zive hamwe zerekeza ahandi ibyo nuko byari bimeze mu gihe cy'imyaka ibarirwa muri za miliyoni nyinshi ariko igihe cyarageze noneho kuva mu kinyejana cya 15 bitangira gushoboka mu ngendo zamaraga igihe kinini cyane ariko bigerwaho inyanja zitangira kwambukwa n'abantu bava mu Burayi berekeza ku yindi migabane Byihariye rero ku ngingo tugarukaho yikwirakwizwa ry'amoko atandukanye y'ibinyabuzima mwese ingendo zitwa Christophe Colomb nizo zatangiye guhindura byose kuri iyo ngingo iryo kwirakwira ry'ibinyabuzima rigera ku ntera itari yarigeze igerwaho cyangwa bitekerezweho bibaho byihariye n'urugendo yo Christophe Colomb yakoze mu 1492 ingendo ziyava mu Burayi yerekeza muri Amerika zahinduye byose kuri iyo ngingo ku migabane byihariye y'Uburayi Amerika zombi iyepfo n'iya ruguru na Afrika
naho iryo hererekanwa ry'urutonde runini cyane rw'ibinyabuzima burubwo buryo kuba ryariswe Colombian Exchange cyangwa hererekanwa ry'ibinyabuzima ryitiriwe Christophe Colomb akaba ari uko bizwi kugeza n'ubu ngubu ibyo byashingiwe kugera muri Amerika ahagana mu mwaka w'igihumbi. Ubundi bikemezwa ko hari n'abanyafurika mu bicu ubungubu bibarizwa muri Mali mu bwami bwaho bwa kera nabwo bwigeze kuba ubw'ubuhangange bukomeye ku mugabane wa Afurika, nabo ngo bambutse inyanja bakava muri Afurika bakagera ku nkombe y'umugabane wa Amerika mu ntangiriro z'imyaka 1300. Ariko byihariye Christophe Colomb yaba ari we wa mbere wavuye ahandi wageze ku mugabane wa Amerika bwa mbere cyangwa se ntabewe. Igikomeye kuri iyo ngingo ni uko ingendo ze arizo zagize uruhare ruhambaye muri uko gukwirakwizwa mu isi y'ibinyabuzima, ibiribwa n'amatungo ku ijanisha rinini bivanwa hamwe byerekezwa ahandi. Byihariye urwo ngurwo ava mu Burayi yerekeza muri Amerika, abaturage yahasanze benshi biswe aba Amerindia cyangwa abahindi bo muri Amerika mu buryo bw'uko abanyaburayi b'abazungu bagombaga kwitandukanya nabo, cyane ko nabo bafite uruhu rwera babisa abahindi bo muri Amerika. Hari indwara nyinshi z'ibyorezo zabarizwaga i Burayi no ku yindi migabane, nta muturage n'umwe wigeze uzandura mu mateka yose kuri uwo mugabane wa Amerika mu myaka myinshi bari bahamaze abanyaburayi batarakandagirayo. Nyamara ibyo bikaba ibyorezo byari bisanzwe birimbura abantu benshi cyane ku yindi migabane y'irimaho mu Burayi, Asia na Afrika. N'urutonde rurerure rw'ibyorezo abanyaburayi bambukanye inyanja bakabikwirakwiza muri Amerika birimo iseru, ubushita, ibyorezo by'amoko atandukanye y'ibicurane, tifesi na tifoid, amashamba akaniga, indwara nyinshi z'ibyorezo byandurira mu mibonano mpuzabitsina, igituntu ndetse n'ibindi. Ibyo byose ni ibyorezo binyanyagizwa n'udukoko twa virusi na bakteriye byari birambye cyane mu Burayi n'ahandi, ariko bitarabarizwa na rimwe muri Amerika. Abanyaburayi babigejejeyo icyo gihe bita bitsemba abo baturage bisa bahinde bo muri Amerika, maze hafi 90% kw'ijana. Bose birabahitana. Ku banyaburayi ibyo ni ibyorezo ubwabyo byababereye intwaro batari biteguye yo guca intege abo bari bahasanze biborohereza no kubakoloniza byihuse, nubwo batari kubura n'ubundi kubarimbuza amasasu y'imbunda zabo, ariko byari no kubafata ikindi gihe kinini cy'urugamba. Abanyaburayi muri izo ngendo ndende bakoraga berekeza muri Amerika, ibindi byorezo nabyo bitari bike bakubitaniye nabyo mu bindi bice nka Afrika birimo malaria y'igikatu, bamwe muri bo irabatsemba, abandi bayambukanye iwabo no muri Amerika kongeraho fievre jaune. Birangira ibyorezo nabyo bikwirakwijwe hose mu isi binyuze muri urwo ruhererekane rw'utunyabuzima duto tubitera. Nabyo ku kigero kinini ingendo za Christophe Colomb n'ibice yari amaze kugeramo nyuma y'icyo gihe cyose mu bwato ubu muri rusange mu mata asanzwe, n'urugendo rwafata amasaha 22 gusa ukishyura nibura amadolari y'Abanyamerika 853. Nyamara icyo gihe byamusabye amato atatu manini n'inyapinta na Santa Maria, ayo yose yagenderaga hamwe ajyana n'abandi bantu 90 bose bari bamuherekeje, barimo abacuruzi, abaganga, abasirikare, abashakashatsi mu bintu bitandukanye ndetse n'abandi bose bari bigabye mu rugendo nk'urwo ngurwo, kuko bari bagiye kuvumbura ibyo bumvaga ko bazasanga hakurya y'inyanja. Aho kandi n'urugendo byasabye ko aterwamo inkunga n'ubwami bwa Espagne, abari nabwakorera ubwo buvumbuzi kuko umuntu umwe atari kubyishoboza muri ibyo bihe, byasabye akayabo k'ingengo y'imari ya miliyoni 2 z'amamaravedi ya Espagne, ubu yabahwanye n'asaga miliyoni 1 y'amadolari. Ku bijyanye n'ihererekanwa ry'izi ndwara z'ibyorezo nyuma y'uru rugendo rwe, urujyano ruza rw'abandi bacuruzi b'abanyaburayi nabo bahise batangira kwerekeza muri Amerika n'ibirwa bya Karayibe bihakwirakwiza hose izo ndwara. Henshi ari ubwa mbere zihageze, ndetse ahubwo mu bice bimwe zinatsemba bahabarizwaga, abo bahasanze ku kigero cya 99% zirabahitana. Mu bice byose by'umugabane wa Amerika, abanyaburayi nyuma y'urugendo rwa Christophe Colomb bagezeyo basanga abaturage bahabarizwaga nta matungo menshi borora, uretse ahanini imbwa n'injangwe gusa. Ibyo byari byaratumye rero nta byorezo bishobora kuva ku nyamaswa ngo babyandure. Aho bahuriraga nazo handi nyinshi ubu ngo buzororwa ntazahabarizwaga, inka, ifarashi cyangwa ingurube n'izindi zishobora kugira uburondwe na za virusi na bakteri byatera ibyorezo by'amoko atandukanye y'ubushita n'ibicurane, ayo yose ni amatungo atarahabarizwaga yahagejejwe bwa mbere n'abanyaburayi berekejeyo. Aba baturage bari basanzwe batuye muri Amerika mbere y'uko aba banyaburayi bahagera, bororaga ibindi birimo ibiguruka nk'imbata na za dendo, kimwe n'andi moko y'intama nka alpaga na lama. Ayo yari amatungo atandukanye nabo bagiraga, ariko yose atagira ibyorezo na bimwe yakwanduza abantu. Andi matungo menshi yagejejwe muri Amerika n'abanyaburayi arimo nk'inka, ingurube, ihene kimwe n'izindi ntama. Ibyo babigejeje muri Amerika birahamenyera neza kandi birororoka cyane kurusha no mu Burayi n'ahandi babitundaga bivanwa byerekezwayo, ahanini kubera ko umugabane wose wari amashyamba ndetse n'ibyatsi cyemeza,
habarizwa ubwatsi ndetse n'inzuri ngari ku buryo hari aborozi bamwe bagiye bororera ayo matungo ku buso bugari cyane ibikenge byenda kungana n'ubuso bw'ibihugu bimwe na bimwe by'ubu byihariye nk'amafarashi n'inka nta handi na hamwe byashoboraga kororoka mwese no kubaho neza kurushaho muri Amerika byari bimaze kugezwa bwa mbere n'abanyaburayi kororoka kwayo byarihuse bidasanzwe abanyaburayi barumirwa Amerika uretse kuyeta n'isi nshya kuri bo yari na paradizo ubukeshe bw'amoko y'amatungo abanyaburayi berekeje ku mugabane wa Amerika abari bahatuye nabo bamenyeranye nayo batangira kuyahindura amafunguro mashya nabo bakayakuraho n'ibindi byinshi bari bakeneye birimo nk'impu n'amoya naho amafarashi yo uretse kuyifashisha mu ngendo zabo banayakoreshaga mu buhinzi kimwe n'ibimasa ubundi bizamura cyane umusaruro w'ubuhinzi ku mugabane wa Amerika mu gihe ubwo nta mashini zariho amagurudumu yegeranwaga hagati hagacomekwa n'ingiga nini z'ibiti n'ibyuma bikomeye ayo ni nayo yakururwaga n'ibimasa n'amafarashi mu guhinga ku buso bugari cyane iryo ni ikoranabuhanga ryihariye abanyaburayi nabwo bari bagejeje ku yindi migabane binyuze muri izo ngendo bakoreyeyo bakanatura bakahaguma kugeza mu bihe by'ubukoloni niherekanwa ry'amatungo avanwa mu bice bimwe byese yabarizwagamo akagezwa hatabarizwaga byabaye ishingiro ry'impinduka zikomeye mu iterambere ry'ubukungu ku migabane ya Amerika, Asia n'Uburayi na Afrika maze kuri iyi migabane yose ubworozi bukorwa hafi mu buryo bumwe ku bijyanye n'amoko y'inyamaswa zororwaga. Kurundi ruhande nanone ku migabane yose ubworozi ahanini ku matungo yaragejejwe muri ibyo bice bwa mbere n'abanyaburayi nk'ihene n'ingurube muri Amerika byahise byadukana ubundi bwoko bw'ubushyamirane n'intambara zitari zisanzweyo abaturage b'abahinzi batangira kujya bashyamirana bikomeye n'aborozi aborozi bashakishaga inzuri rimwe na rimwe bakaragira mu mirima abandi nabo bari bakeneye guhingaho bituma haduka intambara zo kurwanira ibice bindi by'ubutaka bamwe bagambiriye kubuhingaho abandi kubwororeraho nk'abahindi bo muri Amerika barimo ababarizwaga mu bibaya ariho batuye abo kuva mu kinyejana cya 17 batangiye korora amafarashi bahabwaga n'abanya Espagne bari barageze muri New Mexico maze ku migongo y'ayo mafarashi bari bamaze kunguka bazamura cyane umuvuduko wabo mu guhiga n'ukwica inyamaswa nyinshi bari bakeneye zirimo imbogo bashakishaga hose biza kugera mu myaka y'1870 izo mbogo hafi ya zose barazitsembye mu mashyamba yo mu gice cya Amerika ya ruguru uretse ibyo byanazanguye cyane ubuhanga bwabo mu ntambara kuko noneho batangiye kurwanira ku migongo y'ayo mafarashi nk'abanyaburayi ibyo bituma noneho batangira no kugaba ibitero bikomeye kuri bagenzi babo muri ibyo bice bigarurira ubutaka bwabo basenya n'ubundi bwami bwahabarizubaga abagambiriye gusa kwagura ubutaka bwo kororeraho kimwe n'ubuso bw'amashyamba kimeza bagombaga kugenzura no guhegamo inyamaswa uvanye ikwirakwira ry'inyamaswa n'ibyorezo ikindi gice cyihariye mu ngendo za Christophe Colomb kinyejana cya 15 nuko zanagize uruhare runini mu gukwirakwiza ibimera byiganjemo ibiribwa kuri ingingo noneho byinshi mu biribwa ni byakwirakwijwe hose bivanwa muri Amerika n'urutonde utavuga ngo uzaruheture birimo nk'ibigori n'iyo ngiyo bifite inkomoko abanyaburayi babivumbuyeyo bahita babikwirakwiza iwabo mu Burayi bihava babigeza no muri Afrika na Asia ibirayi ibijomba imyumbati kongeraho n'amoko menshi y'imboga n'ibirungo kimwe n'imbuto kuva ku nyanya cyangwa si tomati ubunyobwa inanasi citroen cyangwa pumpkins amoko menshi y'ibihaza n'insenda kimwe n'itabi n'ibindi byinshi ibi byose ni ibiribwa bitabaga handi hantu na hamwe mu isi uretse muri Amerika nyuma y'urwo rugendo rwa Christophe Colomb byarahavanywe maze ingemwe imbuto n'ingeri zabyo bikwirakwizwa hose mu gese bifatwa nk'ubuvumbuzi budasanzwe kandi ni nabyo koko n'ibiribwa byinshi byahise bikwirakwizwa hose binyuze muri izo ngendo ku buryo ubu byanagorana cyane kwibaza ahubwo niyo n'icyo zasigara ibyo byose bitariho kandi henshi hagiye havanwa amatungo haba mu Burayi, Afrika na Asia byerekezwa muri Amerika kuko naho ayo matungo atabarizwagayo ariko naho haturutse urutonde rurerure cyane rw'ibiribwa byinshi bishingiye uhindiryo za benshi cyane mu mwese ku buryo ubuzima bwahita bufata indi shusho y'ibyo biribwa byose byavanywe muri Amerika iyo bitamenyekana ngo bihavanwe bikwirakwizwe n'ahandi hose mu isi nta birayi ibijomba cyangwa ibigori n'ibindi byinshi byabaga ahandi hatari muri Amerika gusa kugeza mu 1492 mu rugendo rwa Christophe Colomb indyo henshi mu isi mbere y'uwo mwaka yari nkene bikomeye n'ibihe nko muri Afrika ibiribwa byose ahandi byari ibinyampeke bike nk'uburo n'amasaka amoko amwe y'ibihaza amateke ibikoro ndetse n'ibindi binyabijomba ubundi bakabirisha imboga
nta mahitamo menshi yari ariho mu biribwa nk'uko byagiye kugera mu kinyishano cya 15 noneho bimaze gukwirakwizwa hose mu isi bakarya hanyuma bagatumura n'itabi bidasanzwe naryo n'ubundi ryavumbuye icyo gihe bwa mbere muri Amerika. Itabi ari kimara kuvanwa muri Amerika mu Burayi, Afrika na Asia bararinyoye bidasanzwe abanywa ari byinshi cyane baricuruza hose rijya mu mico. Itabi riranyobwa cyane riramamazwa abashishikariza bose kurinywa yewe n'ibihe by'inganda biragera ritunganywa amasegere kirihinduka naryo kimwe mu bicuruzwa byashingiweho business ndende cyane za mbere mpuzamahanga maze naryo ryica benshi ku kigero rwose kiyingayinga ibyorezo byavangwa ku yindi migabane nabyo bigezwa muri Amerika nabo bikabatsemba. Muri byo bihingwa byose n'ibiribwa byavangwa muri Amerika binyanyagizwa hose mu isi bimwe byazanye impinduka zikomeye cyane ku mugabane wa Afrika ndetse no muri Asia bihindura n'ubuhinzi mu buryo bwose kuri iyi migabane. Ku isonga muri ibyo byose hari ibigori. Ibi byagize uruhare rufatika no mu kwiyongera cyane ku mubare w'abaturage kuko byahinzwe henshi ku bwinshi birakunda nabyo birahera bishingirwaho niye n'iyo nshya kuri benshi bigashigishwa n'ibikoma bakabihekenya bagateka bagatogosa impeke zabyo ubundi bakabyotsa byariwe mu buryo bwose birwanya n'inzara henshi yahitaniraga rimwe abatari bake. Naho muri Asia ibinyabijumba byinshi byavanywe muri Amerika ntabwo byashoboraga kwerayo neza aho naho ibigori byo byarakunze ku buryo byashoboraga no gusarurwa inshuro zigera muri 3 ku mwaka umwe aho naho birwanya inzara mu buryo butagereranywa n'ikindi gihingwe cyari cyo cyose. Ibigori byareze hose kugeza muri Asia n'Uburayi henshi byarahinduwe n'ibiribwa byo gutunga amatungo nk'inka n'ingurube. Kuva mu 1950 kugeza hagana mu 1850 nibwo ibigori byari bimaze kugera henshi muri Afurika. Ibice bimwe nka Senegal n'ibihugu byo mu gice cy'amajyepfo ya Afurika niho ibigori byakwirakwiye ku bwinshi imbere y'ahandi. Ibihindurwa ingenzi cyane ku mugabane kuko byabashaga no kwihanganira cyane amapfa kurusha ibindi bihingwa byari bisanzwe bihabarizwa. Byahindutse rero igihe kinini na byiturufi ihambaye mu bya politiki n'ubuhangange ku mugabane wose wa Afurika. Ubutaka bw'ibihugu ahanini bibarizwa mu gice kigwamo imvura nyinshi, ubukonje ubwabwo bwatumaga guhunika imyaka bidakunda ngwirambe igihe kinini. Ibigori bikihagezwa byo byabaye ishingiro ry'ubuhangange ku bwami bugari bwagiye buhashingwa ahanini kuva mu kinyejana cya 17 niho ubukungu n'ubuhangange ku bwami bw'ubuhangange kandi bugari bwahabarijwe bwashingiwe ku musaruro w'ibigori urimo nk'ubwami bwa Asante bwashinzwe ku gice kinini cya Ghana n'ibice by'ibindi bihugu bituranye nayo kimwe n'ubwami bwa Jaume mu gice cya Bena cyangwa se ubwa Oyo mu gice cya Nigeria na Bena. Byose byashingiraga ku bushobozi bwo guhunika umusaruro w'ibigori no kubicuruza kongeraho no kugemurira ingabo mu bitero byakorerwaga mu ntera ya kure cyane uvuye iwabo. Igice kinini nanone cy'ubukungu n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka ku mugabane wa Afurika cyahise gishingirwa ku musaruro w'ibigori ni nabyo kandi byagaburirwaga abacakara nabo bari bashingiyeho gucuruza nk'ubwo ngubwo na mbere hose yuko batangira kwerekezwa n'abanyaburayi muri Amerika n'ubundi barabona bo mbere y'abo banyaburayi bari basanzwe bakora ubucakara muri Afurika. Bamwe mu bacakara uretse no kuba barabagaburiraga ibigori ni nabyo babashaga kubyeke gihe kinini bikaba ari byo bagaburirwa kimwe n'abasirikare ku rugamba muri ibyo bihe hanyuma bakanywa amazi bakambukiranya ubutayu bwa Sahara berekezwa mu gice cy'amajyaruguru ya Afurika abandi bakerekezwa no mu bwami bw'Abarabu mu burasirazuba bwo hagati na Asia. Nibigori n'ubundi byahunikwaga ku bwinshi n'abanyaburayi nabo mu bucuruzi bw'abacakara bakambutswa Atlantika bavanwa muri Afurika muri urwo rugendo rurerure n'ibigori byabatungaga bose. Uretse ibigori imyombati nayo n'ubwo buryo yavanwe muri Amerika ikagezwe Burayi no muri Afurika nayo ku mwanya wa kabiri yahinduye byinshi ku mugabane wa Afurika kuko yaheze kandi gahingwa hose byihariye yo abanyaburayi bayiguyeho bwa mbere muri Brazil bayikwirakwiza hose. Ubuhangage bwose bw'ubwami bw'abami bugari nanone muri Afurika muri ibyo bihe bwongeye gushingirwa ku buhinzi bw'iminyombati byihariye nko muri Angola, Congo no mu bice bya Afurika y'Uburengerazuba. Umwihariko imyombati nayo yadukanye n'uburyiribwa mu buryo bwinshi butandukanye kimwe n'ibigori kandi ntigire n'igihe cyo guhingwa no gusarurwa ahubwo bikaba igihe cyose nayo ku mwanya wa kabiri yifashishijwe nyine nk'ibigori. Naho ibirayi n'ubwo nabyo byakwirakwiye muri Afurika biva muri Amerika kuri urwo rutonde
amateka yihariye n'impinduka byazanye byarariwe nyine birahingwa kandi biramira benshi bibakiza inzara ahubwo bihindura byinshi mu burayi ku buryo byahahinzwe ku bwinshi binashingirwaho aho ngaho ubucuruzi bukomeye ku buryo n'igihe umusaruro wabyo wagabanukaga cyane byateje inzara ifatwa ko ari nayo ikomeye cyane yabayeho mu burayi kuva mu 1845 kugeza mu 1852 icyo gihe mu bice bimwe by'uburayi benshi bagasuhuka bakahava bimukira ahandi burundu n'inzara yakoze cyane ku Banya-Irlande ndi ruhande ibindi bihingwa nabyo byafangwe mu Burayi Afrika na Asia byerekezwa muri Amerika bigejejweyo nabyo bihindura amateka y'uwo mugabane mu buryo bukomeye kugeza hagati mu kinyejana cya 19 ibihingwa nk'ibisheke n'ikawa byongeweho ipamba n'itabi byahahinzwe ku bwinshi bishingirwaho iterambere ry'imijyi bikorwa remezo n'ubukungu muri ibyo bice ariko binateza imbere ubukungu bw'Uburayi hanyuma bishora abanyafrika mu bucakara muri Amerika kimwe n'uko ibindi bihingwa nk'ingano n'umuceri muri Amerika naho bitahabarizwaga ibyo byagejejweyo nabyo biteza imbere cyane ubuhinzi n'ubukungu kuri uwo mugabane uretse no kuba byarahindutse ibindi biribwa bishya ku baturage bahabarizwaga nk'uko byahavangwe nabyo byagenje ahandi kuvanye ibinyampeke bitandukanye byavangwe muri Afrika bijya guhingwa bwa mbere muri Amerika ibindi nka watermelon na okra cyangwa gombo niho zavangwe zijyanwa muri Amerika amoko amwe y'amateke n'ibikoro uburo n'amasaka kimwe n'ikawa naho mu Burayi na Aziya havanwe insina z'ibitoki n'ibineke amacunga indimu n'imizabibu nabyo bijyanwa muri Amerika iryo niryo hererekanwa rihambaye ry'ibinyabuzima ryatangijwe mu isi kugira ngo ibinyabuzima nyine birimo inyamaswa n'ibimera biri mu bwungo bwe biribwa kimwe n'amatungo bivanwe mu bice bimwe by'isi byerekezwa ahandi byahinduye isi umudugudu mu buryo bwabyo kuri iyo nshuro ya mbere iyo bigeze ku gikoni n'amafunguro ku masahani y'abatuye isi aho usanga ku ijanisha rinini n'ubundi biribwa ari bimwe iyo ni inkubiri ya Echange Colombien yakomeje irangirana n'ikinyejana cyose cya 16 ariko iryo hererekanwa ryo ryarakomeje mu bundi buryo kuko n'ubu hari ibigihererekanwa muri ubwo buryo nka za cash crops ibihingwa kenshi bihengerwa ubucuruzi kurusha uko byaba amafunguro y'ababihinga amoko atandukanye inyamaswa ndetse n'ibindi biracyahererekanwa naha dusoreje inzira y'ibihe ya none naho gutaha